Turi ku Rwanda Taste, nongeye kubaha ikaze mwese, mwiriwe neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bworoshye bwo guteka imiteja n'inyama ziseye. Mu guteka iyi miteja rero, mbere na mbere turabanza tuze gufata imiteja tuyironge neza, ubundi tuyikatemo muri buno buryo. Ni ugufata umuteja ukawukatamo hagati, ubundi ukawukatamo udupande tubiri cyangwa dutatu, biraterwa n'uko umuteja ureshya. Hari igihe imiteja iba ari miremire, niyo mpamvu ushobora kuba wakatamo udupande dutatu. Imiteja rero tumaze kuyikata neza, murabona ko yose tuyikase kandi iringaniye. Turaza gufata isafuriya tuyishyire ku ziko, ducane umuriro. Turaza gufata isafuriya twongeremo ibitunguru, igitunguru kimwe twakasemo udupande dutoya, tuze kongeramo inyama ziseye, tuze kongeraho n'amavuta, ubundi tubigaragure bize gushya. Turagaragura izo nyama ziseye hamwe n'igitunguru igihe kingana n'iminota 2 kugira ngo nyine ibitunguru bize kubasha gushya hamwe n'inyama ziseye zize kubasha gushya. Inyama rero ziseye zimaze gushya hamwe n'ibitunguru, turaza kongeramo sose tomate ikiyiko kiringaniye hamwe n'igice cyacyo. Turaza kubigaragura neza sose tomate kugira ngo ize gushya. Mu gihe sose tomate tumaze kubona ko imaze gushya, turaza kongeramo amazi makeya, dukomeze tugaragure neza. Igihe kingana n'umunota umwe kugira ngo sose tomate ize gushya. Sose tomate imaze gushya neza, turaza kongeramo rero bya bishyimbo byacu by'imiteja, byose turabyongeramo, ubundi nyuma tuze kurenzaho inyanya ziseye, cyangwa ushobora kuba wazikata cyangwa ushobora kuba wazirapa ukazishyiraho ziseye. Njyewe zirarabye, nakoresheje inyanya zirabye nizo nashyizeho hejuru. Ndaza kongeraho umunyu, ubundi nshyiremo amazi make cyane aringaniye, make cyane, ubundi dupfundikire tubireke bize gushya. Turabipfundikira kandi tumara kubona ko bimaze guhindura ibara, ryaba ari icyatsi ryagiye, urabona ko byahinduye ibara, turaza kugaragura imiteja yo hasi tuyishyire hejuru kugira ngo niyo hejuru nayo ize gushya, ariko turagaragura gake gake kugira ngo itaza gushwanyagurika ya miteja. Imiteja kubera ko iba yoroshye ishya vuba, niyo mpamvu rero tugomba kugaragura twitonze kugira ngo imiteja itaza gushwanyagurika. Turongera dupfundikire gakeya nanone igihe kingana n'iminota mike cyane igera kuri 3. Nimara gushya ubonye kuko byahiye nyine, turaza kongera noneho amazi tuze kurenza kuri ya miteja. Amazi arengeje imiteja hejuru, uburyo imiteja ingana niko uri buze gusukamo amazi angana. Ubundi tugaragure gake cyane kugira ngo amazi akwirakwire hose. Ubundi tumara kugaragura tubireke tubipfundikire, noneho tubireke bishye neza. Turaza gukontorora neza turebe ko ya miteja koko yahiye. Usanze imiteja yawe itarashya, ushobora kuba wakomeza ugapfundikira kugira ngo ize gushya neza, nyine urindire ishye. Ariko njyewe iyi miteja kubera ko yoroshye yahise ishya vuba, urabona ko yahiye neza rwose. Imiteja yacu yahiye neza cyane, ushobora gutangira gukora serivisi ukarura ku isahani, ukaba watangira kwirira imiteja yacu twatetse neza. N'ubundi buryo ushobora kuba wateka imiteja, ushobora kudashyiramo inyama ziseye, ugashyiramo inyama zisanzwe wakasemo udupande duto cyane, udakoresha inyama ziseye. Aha ngaha rero nakoreshejemo inyama ziseye, ariko ubwo uramutse ukoresheje inyama zisanzwe wabanza ukaziteka zigashya neza, kuko ntabwo inyama zishobora kuba zahira hamwe n'imiteja kubera ko imiteja iba yoroshye. Ndabashimiye abantu mwakurikiye video, bibutsa gukora subscribe no gukanda ku nzogera kugira ngo video yose izaze mujye muba mbere mu kuyibona. Murakoze, mugire umunsi mwiza.